Dore mbere twareye duserera, nisubiyeho rwose, cyane cyane ko nakorabutswe nkagira amaraburira, niyamiriye nkabura amagambo. Ubu ngubu ndakwitegereza rwose nkanezerwa, nareba uko uteye umutima ugatera bwangu, nahanga imbona urwo ruhanga rwawe, ndeba urwo ruhanga rwawe rwose rwuje uburanga, nkora inanga mu mirya ndacuranga, maze nguhimba mpimbawe. Nasanze uri ishashi ishashagirana rwose, nshishikarira kugushaka, nabonye ayo matako atabuyemo umutako, ibibero bibereye amaribori, nkebutse mu ntege intege ziracika, nkomeje kureba mfatwa n'ikome, umuriro uhinda umubiri wose. Nagukunze inseko iserutse, nkurebye ingohe ntizagoheka, duhuje amaso ndasamara, nsanga igituza kintengatenga, mbonye akazindaro ngira muzunga, maze nifuza kukugwa mu byano, imbavu zimbabaza imbariro, imbabazi rwose zimbuza amahwemo. Nabonye icyo kimero sinamenya uko merewe, utambutse mbona urarambutse, ukebutse nsanga uhebuje, wongeye guseka riraseseka, uyateretse ntiraretse, inkongi inkongeza umubiri wose, ndetse inkongeza n'ibikombe, ntiwampa ngo ngusegure inkokora, inkoko zibike rwose nkubikiriye. Winshengura umutima di! Ayo magambo asize umunyu, nahishe ibikorwa umazemo iminsi. Dore naguteretse iryo utahashye, wowe rifungure numara guhaga, n'ubundi gashyiga izongera igushyiga ugende. Ariko gusa njyewe niyemeje kuzagutegereza, icyo uzanzanira gusa sinzi, Imana ubwayo niyo ibizi.